abaho Imana b'i Bugande hafi ya bose bari abasore baherezaga ibwami, babaga baratoranyijwe mu gihugu hose, ari abasore b'abahanga bitonda kandi bafite impano zinyuranye, bazanwaga mu itorero ibwami bagategurirwa kuzavamo abatware n'abayobozi umwami yifashisha mu kuyobora igihugu. Bari bagize itorero rikomeye mu gihugu, benshi bari abana b'abatware cyangwa se bararezwe nabo. Abana n'abasore babonaga bafite impano zikwiye guhereza ibwami, baboherezagayo. Abo nibo ubukristo bwabanje kugeraho, barabwitabiraga n'umutima wabo wose, baje kumenya Yesu Kristo umwami w'abami, baramuyoboka, bamubera abagaragu b'indahemuka kugeza naho bemeye kumena amaraso yabo aho kumuhemukira. Bahaye ikaze, nitwa Manase Manirakiza, duhereye mu mizi, ibiganiro bigaruka kubaho Imana b'i Bugande. Uzankurikire kugera ku musozo. Igihugu cy'Ubugande cyari gifite ubuyobozi buhamye kandi bukomeye ku buryo bwatangazaga abazungu. Umwami yitwaga Kabaka, yari afite ububasha bukomeye ku bantu. Ibyo byamuhaga kuba yabakoresha icyo ashatse cyose nta umuvuguruje. Yari afite ububasha ku buzima bw'abantu ku buryo yashoboraga kubica nta yindi nkurikizi. Igihugu cyari kigabanyijemo intara 10 ziyoborwa n'abatware mu izina ry'umwami. Intara nazo zari zigabanyijemo ibice biyoborwa n'abasushefu bari hasi y'abatware. Umwami yagenzuraga imikorere y'abo batware kugira ngo badakora ibyo adashaka, bakigomeka. Bagiraga ingwa hafi y'ibwami, bakagira igihe baba hafi y'umwami kugira ngo bamenye amatwara ye nabo bamenye abiyegereze. Umwami nawe yabaga afite abantu be yagabiye batuye muri za ntara, bamubwiraga ibihabera. Undi muntu wari ukomeye yari nyina w'umwami, kubera ko umwami yabaga afite abagore benshi, bose bafatwaga kimwe, nta wagombaga kugaragara mu miyoborere y'igihugu. Umugabekazi bitaga Namasole niwe mugore wari ukomeye mu gihugu kandi akaba ari ukomeye mu cyubahiro nyuma y'umwami. Umutegetsi wari wa kabiri nyuma y'umwami yitwaga Katikiro. Uyu Katikiro yashyirwagaho na Kabaka, ugereranyije ni nka minisitiri w'intebe muri iki gihe. Katikiro uyu yagize uruhare runini mu icwa ry'ababaye abamaritiri Bugande. Mu bijyanye n'iyobokamana, Abagande bemeraga Imana imwe bita Katonda, ari byo kuvuga umuremyi, cyangwa se Seguru, ari byo kuvuga Nyirijuru. Ahagana mu kinyejana cya 6 nibwo havutse ukwiragiza no kwiyambaza imandwa bitaga rubare no guterekera abazimu. Abarubare baje kugira umwanya munini mu iyobokamana ry'Abagande. Ibi byaje gutuma benshi mu banyagihugu babashidukira, ndetse imyemerere yabo bayishingira kuri izo mandwa cyangwa barubare, ku buryo no mu miyoborere y'igihugu Kabaka yakoreshaga cyane aba barubare. Izi mandwa zaratinywaga cyane. Umwami niwe wenyine ushoboraga gusenya no kunyaga ingoro z'abagirwa bazo iyo bakoraga ibyo adashaka. Aba barubare no bazanye uburyo bwo gutura ibitambo by'abantu. Ubundi Abagande bemeraga ko Katonda cyangwa se Imana idasaba ibitambo by'abantu. Ni ukuvuga ko aba barubare aribo baturwaga ibyo bitambo. Kuva kera Abagande bagiraga umuco mwiza wo kwakira abantu bandi moko ndetse n'abanyamahanga. Iyo batsindaga amahanga baturanye, banyagaga abasore n'abana bakabagira Abagande, bakaba bamwe muri bo. Uwazanywe bunyago yinjizwaga mu muryango wa shebuja cyangwa se mu muryango wamuhawe, akamugira umwana we. Ni muri urwo rwego rero mubaho Imana b'i Bugande dusangamo abakomoka Toro, Bunyoro, Busoga, cyangwa se abafite ababyeyi bakomoka muri ibyo bihugu. Ibi byari ibindi bihugu bihana imbibi n'Ubugande, byari ibihugu byigenga bifite abami babyo nk'uko Ubugande bwari bumeze, ariko bihora mu ntambara. Muri byo Bunyoro yari ikomeye, igahora irwana n'Ubugande, bakanyagana abantu n'ibintu. Amoko atandukanye y'Abagande agira inyamaswa yitirirwa. Izo nyamaswa ni nk'ingwe, imbogo, impongo, inkende, intama n'izindi. Bavugaga ko abantu b'ubwoko ubu n'ubu bazira inyamaswa bitiriwe, ko badashobora kuyirya kuko basaga nkaho bafite icyo bapfana nayo. Aya moko ni nk'ay'Abanyarwanda, ibyo twita kra, nk'Abakeba, Abazigaba, Abasinga, Abanyiginya ndetse n'abandi. Ayo moko yatumaga bagirana isano n'ubuvandimwe ku buryo abahuje ubwoko babaga ari abavandimwe. Umusore ntiyashoboraga kurongora umukobwa wo mu bwoko bwe kuko yari nka mushiki we, kandi koko habaga hari igisekuru bahuriraho. Iyi niyo mpamvu rero mu mateka y'abaho Imana b'i Bugande usanga hari abo bavuga ko bavindimwe, cyangwa se umwe yitwa umwana wa kanaka w'umutware, atari uko bavindimwe koko cyangwa se ari umwana yabyaye, ahubwo ari uko bahuje ubwoko. Abakuru b'amoko babaga ari abantu bakomeye ku buryo hari nabo umwami yifashishaga mu gutegeka, nko mu gihe hari abatware bashaka kwigomeka. Umugenzo wo kunywana nawe wari umwe mu byatumaga abantu baba bavandimwe. Iyo umuntu yabaga inshuti bikomeye na mugenzi we, bagiranaga igihango bakanywana.
buri umwe muri bo yikomeretsaga ku kuboko hakava amaraso, hanyuma bakayahuza, bityo bakaba babaye abavandimwe basangiye amaraso. Ibwami kwa Kabaka habaga abagaragu n'abahereza benshi. Abatware nabo bajyaga gufata igihe ibwami bakahaba. Mu basore baherezaga umwami no havuye abaho Imana benshi. Kabaka yarafite abagore benshi, abato n'abakuru, abahungu be n'abakobwa be nabo babaga ibwami. Habaga kandi bashiki be batari bemerewe gushaka ngo hato batazabyara abana bashaka gutegeka, bityo ingoma ikabyara amahari n'intambara. Abo rero baberaga igishuko gikomeye abasore bakoraga ibwami. Ibwami kandi hari haradutse ingeso mbi y'ubusambanyi bw'abahungu hagati yabo. Abazungu bageze mu Bugande bavuga ko basanganye Kabaka Mutesa iyo ngeso. Bavuga ko yabarekomoye kubara bo bambere baje mu Bugande. Ibi ni nabyo cyane cyane abaho Imana b'i Bugande bagiye bazira. Kabaka Mwanga yari umusore ukundira ha cyane, agatwarwa n'irari ry'umubiri. Yitwazaga rero ubasha yarafite kubatwara, akabakoresha icyo ashatse cyose. Ntihanganire umugaraga bwe gukora ikintu akamuhakanira. Nguko uko ubuzima bwari bumeze ubukristo bugera mu Bugande. Birumvikana ko Abagande bamaze kumenya ivanjiri hari imyitwarire batashoboraga gukomeza. Ibyo rero byateye kugongana n'umuco w'umwami, kandi wumvaga afite ububasha bwo kwica utamwumvira. Nabo bahitamo kwemera gupfa aho gusubira mu byaha ngo barumvira Kabaka. Dore ibijyanye n'ivanjiri igera mu Bugande. Mu kinyejana cya 19 mu Bugande haje Abarabu n'abacuruzi. Abagande bitegereje idini ryabo rya Kiyisilamu, babona rifite icyo rirusha idini ryabo rya Gihanga. Bamwe barariyoboka baba Abayisilamu. Mu mwaka w'1875 nibwo umuzungu wa mbere witwa Stanley cyangwa se Stanley yageze mu Bugande ashakisha isoko y'umugezi wa Nili. Icyo gihe igihugu cyari gifite ubutegetsi buhamye bugendera ku mategeko uyobowe n'umwami. Stanley wo yasanze byarushaho kuba byiza Abagande banamenye ivanjiri. Nibwo atumyeho abamisiyoneri b'abo mu Bwongereza, Abangilikani bo mu muryango witwa Church Missionary Society. Mu mwaka w'1877 abamisiyoneri ba mbere b'Abangilikani bageze i Bugande bigisha ivanjiri. Abagande basanga ari byiza cyane kurusha idini ryabo rya gakondo, bayoboka idini ry'Abangilikani batangira kwigira kubatizwa. Nyuma y'imyaka 2 mu 1879 abamisiyoneri b'umuryango w'Abapadiri Bera no barahagera bavuye mu Bufaransa. Kabaka Mutesa arabakira batangira kwigisha ivanjiri. Abagande nabo barayobotse batangira kwiga mu Bagatolika. Bamwe babaga barumvise inyigisho z'Abayisilamu n'iz'Abaporoso, ariko bagasanga Abagatolika hari icyo bafite kibanyuze kurushaho. Cyane cyane akarusho basanze mu nyigisho z'Abagatolika ni sakramento ry'Ukaristiya no kwiyambaza mu bye Bikira Mariya. Abigishwa ntibatinze gufata gatigisimu no kuyimenya vuba kubera ko bayiganaga umwete. Mu 1880 abigishwa ba mbere barabatijwe. Kuva mu 1882 Kabaka Mutesa yatangiye kugirana ibibazo n'abamisiyoneri, ntiyabakibishimiye, atangira kubatoteza. Biba ngombwa ko bahungira muri Tanzania, ariko idini ryo rigumya gushinga imizi. Abari bamaze kubatizwa bakomeje kwigisha abandi, bituma idini rirushaho gukomera. Mu gihe abamisiyoneri bari barahungiye muri Tanzania, Kabaka Mutesa yaje gupfa asimburwa n'umuhungu we Mwanga. Mu kwezi k'Ukwakira mu 1884 abajyanama b'ibwami bari barabaye abakristo nka Yosefu Mukasa bari kudembe basaba Kabaka Mwanga kohereza amato yo kugarura abamisiyoneri. Baragarutse muri Nyakanga 1885 basanga umubare w'abigishwa wariyongereye. Bari barasize ababatijwe ari 20 n'abigishwa 250. Basanze abigishwa biteguye kubatizwa barenze 500. Hari abagera ku 130 bari barapfuye babatijwe na bagenzi babo. Nk'uko umukristo wese ashobora kubatiza umuntu ugiye gupfa atarigeze abona uko abatizwa. Muri icyo gihe hateye icyorezo gihitana abantu benshi mu Bugande. Padiri Ruruderi Abagande bakundaga kwita Mapera, ari byo bivuga mon père, yatangiye kwigisha abigishwa abategura neza ku buryo buhamye, kuko yumvaga Kabaka Mwanga ashobora kuzahinduka agatoteza abakristo. Yabonaga rero ko bisaba kuba abakristo bahamye mu kwemera. Ikaba ariyo mpamvu abigishwa babanzaga gutegurwa no gusuzumwa kugira ngo barebe niba koko bakomeye mu kwemera. Muri Mutarama 1885 Kabaka Mwanga yatanze abanyeshuri 3 b'Abaporoso baratwikwa. Mu kwezi k'Ukwakira 1885 yishe umusenyeri w'Umwongereza Bishop Hannington. Yamujijije ahanini yuko yakekaga ko uwo musenyeri yabariwe abapfumu be bamuraguriye uzaturuka iburasirazuba akamunyaga ingoma. Mini yahangaha ikiganiro cy'uyu munsi. Mu kiganiro cyacu gitaha tuzakomeza turebera hamwe ibijyanye n'itotezwa n'iyicwa ry'abakristo mu Bugande. Bashimiye ko mwanteze amatwi.
ndabasaba gukora subscribe, like ndetse na share, mugakomeza gusangiza abandi ibi biganiro. Nitwa Manase Manirakiza, naho ubutaha.